yabo bahanzi batandukanye wakibona indirimbo zitandukanye hanyuma nizere kandi ukomeje kugira ibihe byiza hamwe na MTN Rwanda nisango na muzika n'ubundi muziki niwo mwinshi niyo mpamvu ari nawe umaze kureba ari umaze kumva nizera ko waryohewe kuri wowe wese uri mu rugo warutangiye kugenda twari icyo dusaba turi bo dutandukanye nizera ko twakunejeje tumwe na tumwe muziko twagiye tugereza guhita tubakubita muri mix nuko byifashe kadadara cyahari nanjye ndacyahari hanyuma tugize gutya twikoza mu bihugu biri hakurya turagenda tuzana y'umuvandimwe bari baragiyeyo azana urukumbuzi rwahatari bamwise cyusa cy'ingenzi byiza cyane witwa neza rwose murakoze urabyemera ko tukuvanye ariko nabyemera iby'isango rikoze byose ndabyemera amazina yawe cyusa cy'ingenzi nayo bwite cyangwa hari andi ufite gusa n'ababyeyi bon amazina nkoresha ku irangamuntu ntabwo ari cyusa cy'ingenzi ni Richard Ngunga yego ariko nkagira noneho amazina y'ubutore izina ry'ubutore ari ryo cyusa cy'ingenzi ni gutarambira abahungu imine nk'icyahindura urubazi igitero gitaramo gihimbaje rutikangura uko ubundi ukotanamo cyane ngo ni imboneza myambi ya rugina ngo umugirwe w'intore intambara iteye urw'abanyemanzi imbere ndi rutera bwo w'umwanzi nkaba rutaramara guhiga ikaze umeze bwane nimo ndavuga ko wabuze byatari narabuze abantu baramuze kubera ko nakiri sinzi ni parfumu cyane ku stage kubera ko nahinduye kari yanjye muri production rero niyo mpamvu tuba twabonye Clement nanjye nari naramubuze nari naramubuze kabisa kugira ngo mubone nabanje gusenga cyane ndamubuza ni umwe mu bacuranzi dufite b'abahanga muri iki gihugu kuba muzi ku masitage atandukanye kabisa ni ibintu bye cyane hanyuma cyusa twishimiye kongera kukugira murakoze cyane nanjye ngo hari ibyo waririmbye tujye kugarukamo yego bishobora kuba byarahuye n'iminsi noneho uri hano kuko kuba waza sitiri uracyahari nararyohewe u Rwanda ni rwiza u Rwanda ruraryoshye nubwo harimo korona yatwivanzemo ariko rwose meze neza u Rwanda ni nko mu ijuru ni nka paradise nicyo ujya ukumbura hano mu Rwanda wageze ugasanga urakumbuye cyane ikintu nakumbuye ibintu byinshi cyane birimo imisozi myiza harimo n'abanyarwanda of course ariko nk'uko nari narabikubwiye mu kiganiro gishize n'ubugari narabukumbuye cyane Kanada burahari ariko ntabwo ni ibintu biri feke niba ari na semoline niba ari n'ibiki amafu atandukanye ariko ntabwo bifite wa mwimerere wo muri afurika abantu bo mu miryango yemera ubugari so nari ndimo ndavuga nti u Rwanda na Canada ubundi aba ari na experience abantu bakeneye cyane nk'urubyiruko n'ubundi nawe no mu by'ukuri ukundisha urubyiruko u Rwanda ariko usanga akenshi twebwe hano dushaka ahubwo kujyayo cyane uwama nkabona viza uwama nkajya guturayo bite kubera iki harusha ni iki wabwa u Rwanda harusha Canada nanjye rero ariko ndabumva mbere y'uko njyayo nanjye numvaga ko ari ahantu hatabaho ukumva Canada ukumva Amerika ukumva Iburayi ukavuga uti cyangiza hariya hantu ndangiza nipfire ariko rero iyo ugezeyo reality iba itandukanye n'imyumvire y'abantu iby'abantu baba batekereza hariya hantu icyambere hari imbeho nyinshi cyane yego hari imbeho nyinshi cyane icya kabiri hari irungu hari irungu cyane kuko abantu bose baba bari busy biruka mu mirimo hirya no hino ikindi cya gatatu navuga ni uko abantu ntabwo bagira social life social life ibaho iyo umuntu agiye gukora nk'ibitaramo nk'uko twabikoraga ariko abantu kugira ngo ubwo basurane bagire bate nk'ibyo navugaga nyine by'irungu
ubwo buzima nta buhari yangiye gutunga yangiye gutunga nyari kintu wibagiwe none ubiso kivuga cyane no gutaramye no gutarama muratarama cyangwa nabyo turatarama cyane hari turatarama okay bikagenda neza abantu bakabyitabira ari benshi biba byiza cyane n'abazungu tukabazanamo tukabigisha guhamiriza tukabigisha kwivuga bikabananira ariko tugakomeza nyine tubibatiriza bagira ngo ejo waruri hano ejo waruri hano kabisa ubona impamvu muri Canada habaho ibyo bintu wenda byo kuba badasobana cyane wenda nuko mwebwe muba mutaravukiye wenda ababo ba nyiri igihugu wenda bo bashobora kuba bahuramo n'izi activities zose zisubiramo ikibazo ntabwo nacyumvise neza kuba bo badasobana nk'uko nkugira abanyarwanda badasobana n'abanyarwanda nk'uko dusobana ngo bagiye gusura umuntu iki ni ukubera ko muba muhuhaje muri abanyarwanda cyangwa nabo bakavukire mu gihugu cyabo niko umuco wameze ya icyo kibazo umbaje ni cyiza ngiye ntekereza ko ari urabona buri gihugu kiba gifite umuco wacyo kandi kiba gifite realities zacyo realities rero ziri muri Canada no muri America ziratandukanye cyane no mu Rwanda hari abantu bagomba gukora bagomba kujya ku kazi bagomba kujya gushakisha hirya no hino abantu babiruka cyane kugira ngo rero abantu babone umwanya wo gusurana ntago bikunze kubaho ntago bikunze kubaho ariko hari ibintu byinshi cyane bituma nyine abantu nubwo bwose bagifite umuco wabo mwiza wa Kinyarwanda wo gusurana no gukundana no gusabana hariya biragoye cyane kuko ugomba kujya ku kazi ugomba kujya guhaha cyo sa twigire mu muziki sasa ubwo n'ubuzima tuba tujemo gato kugira ngo dusangize n'ibyo bikenewe ni iminsi itari myinshi umaze ugarutse ariko nini iminsi nakireza kuri murabyaza umusaruro cyane kuko ari media tour uri murakora ari indirimbo uri murakora ntabwo ari kuri wese azagata apanga icyo kintu ni kubera iki ushaka kubyaza umusaruro bya byiza wasanze mu Rwanda yego hari icyo uvuze ni icyo ariko hari nanone rwa rukundo mfitiye u Rwanda rukomeye cyane icya gihango mfitiye u Rwanda nako gikomeye cyane ntashobora kugira icyo nyigereranya nacyo yego urumva rero iyo ufite icyo gihango ukagira n'urwo rukundo rw'igihugu cyawe cyakubyaye noneho ukaza muri icyo gihugu ukabona na bene wanyu b'abanyarwanda ukabona n'intera nini nyinshi ndende cyangwa ibintu byinshi byagiye bitera imbere mu Rwanda bituma noneho wa muziki ya gakondo nyikorana neza cyane numva nishimye cyane kandi mwabivugura ifinde gacyara umwe mvuga yatura ku mwanya wo kugira nabo eko ni mwana mwaga cyane iko ya detaili ya ariko abantu bataza kubona cyose cy'ingenzi ngo baze kugira ngo ni umuntu mushya kuko ubwo ni umuntu w'imyaka myinshi ishize ariko ubundi wacyusa iki kibazo nashatse kukibaza ubushize kiranshika wacyusa wiriya myaka ya za senyorita abantu bazi nacyusa no dufite ubu baratandukanye batandukanye icya mbere mu myaka nari ifite kiriya gihe tukiri abakobwa yari muke cyane ubu twabaye abakecuru biratandukanye ikindi nacyo harimo maturity gukomera cyane gukura mu bikorwa ibyo nakoze kiriya gihe yego byari byiza za senorita rwanda nziza n'izindi zirimo n'izo banyibye ejo bundi aha hari indirimbo imwe umwana wakubaganye cyane hari umwana wabahutse abakuru nyumvira nawe ariko twaramuhanye ducecetse tubyitwaramo neza gifura gitore ibintu bimeze neza cyari mu nzira zindi zikurikiraho ariko nagize imikurire mu kuririmba kwanjye mu bihangano byanjye n'ibyo tandukanirizo navuga agatsiko cyusa cy'ingenzi bakera niba ari ikinyarwanda tutumvise nyine ngo cyo gihe ngo mwari mukiri abakobwa none ubu ngubu babaye bakesha icyo ushaka kuvuga kandi icyo ushaka kuvuga ni uko hari kera cyane abantu barahinduka cyane uko Cedric
yarambize ndese kugita kwashaga abantu iyo sindi ni nge uhita mu byo mvuga ntabwo mvuga ibintu bya voilà reka sigire kuri reka tubanze turirimbe tugasigaye twakire na message z'abantu tunagiye no kundirimbo nyirizi nayo uyu munsi senza hano mugiye guhera tu we na Clemence twa umwanya gato cyane mu turirimbe indirimbo wenda ya mbere mukanya tujye noneho kundirimbo nshya ema twinjiza tu ikintu nakora cyambere nuko nabanza gusuhuza abanyarwanda bibutsa ko mbakunda cyane yego kandi bigaragara mu bikorwa byinshi ngenda nkura hirya no hino na sinzira nubwo turi muri corona ariko ngiye ndakomeza nakora kugira ngo mbashimishe abanyarwanda indirimbo sinahera mu kuyihira Clément n'umuhanga cyane araza kubyumva ntabwo twabipanze arabyumva wera tayari tu umunsi mwiza wa gakondo yacu umunsi mwiza wa gakondo yacu umunsi w'imena ishimire teze neza tetero yabataga kibazo cy'amatsiko cyane mu myaka 10 ishize gakondo hano mu Rwanda byari bimeze gutebwe nawe waririmbaga cyangwa irindwi noneho ni yihubonamo mu myaka 10 yazaza noneho urabona bimeze gute cyo kibazo cyiza mu myaka 10 ishize gakondo yari imeze ite icyo gihe nari muri Canada niba nibuka neza gakondo yari iraho yari gakondo nyine abanyarwanda bakunda ariko cyane cyane abanyarwanda bakuze yego icyo nacyo ni ikibazo abahanzi bagakondo turimo tugerageza gukemura gakondo ntikundwe n'abantu bakuze gusa bagakundwa n'urubyiruko muri rusange gakondo rero muri icyo gihe yari ira ariko ngereranyije n'iki gihe gakondo yarateye imbere yego yarateye imbere mu buryo bushimishije ariko inzira iracyari ndende iyo ubona abahanzi nka ba Tom Close twakoranye Karame Rwanda n'abandi hirya no hino ba Riderman n'abandi baza muri gakondo ni ibintu byiza cyane biratwereka yuko ejo ari heza cyane hari ikintu natangiye kubona twanda turaza kugikora ubushakashatsi bwimbitse mu minsi yashize ubwo rero muri Sunday night nyuma yaho gukurikira Jire ndetse haje no kuza cyusa wundi ubwo ni muri umuna wawe bagiye bagaruka ku kintu cyo kuvanga aba bahanzi tugiye kubakurura tugiye gukurura urubyiruko turusande turushyire muri gakondo ikubitiro Riderman yaragiye twaramubonye muri collab na cyusa Jire yagiye akora n'abantu benshi nawe ufasha Tom Close uramuzanye ngo twinjire no ku ndirimbo
kubera iki nuko nubona ko abo bantu bagiye kureya gakondo cyangwa kubona ko baje gusanga turi muri campaign muri campagne etu mukazi ni ibintu none n'ubundi mwatujya gukomeye na group yayo oya ngo twigeze tubivuga naho ni imana yarabikoze gusa ariko byatangiye muri twe twumva ko gakondo yacu yari ikwiriye kugira agaciro karushirijeho karusha ako abantu bayihuye uyu munsi iyo ni campaign rero kugira ngo tugere ku byo twifuza nuko tugomba gukoresha imbaraga nyinshi zishoboka tugakoresha n'abantu batandukanye cyane cyane abantu bakunzwe muri muzika nyarwanda barimo ba Riderman na Tom Close n'abandi urumva rero ni byarikoze kubera nyine uwo muhamagaro twari dufite nk'abahanzi ba gakondo Karame Rwanda niyo ndirimo nshyashya rero ujye kubisaba Tom Close byagenze gute se icyo gitekerezo kucyo yavuze ngo reka noneho mpitemo Tom Close hari abandi bahanzi bakuru bahari hano mu Rwanda benshi ba King James barahari ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye kucyo noneho uvuze ngo ni Tom Close nicyo ni ikibazo cyiza Tom Close ni umwe mu bahanzi nakundaga kuva kera naramukundaga noneho nza kugira amahirwe duhurira muri Monster Records ari muri gahunda z'indirimbo ze nanjye ndi muri gahunda zanjye turaganira kwa kundi nyine abahanzi baganira ibintu bitahuye na music nyine numva ari umuntu uganira neza kubera ko nari nsanzwe mukunda numva noneho ndamukunze kurushaho hanyuma birarangira arataha nanjye ndataha nyuma yaho isangano ni ryo ryaje gukora umuti hano ku isangano mwakoze umuti ku isango mumbabarire isango iyo yaje guhuza kabisa uko byamera kose nari ndimo mbivugaho mu kanya ndabyibuka neza ko baza mu kiganiro sandi nayo umwe yarasohotse undi agiye ariko mugaruka mu buryo cyuza na Tom Close basa nk'abariho bavugana ataba abantu yego atujyaga bikunda ibintu bishobora kuzabyara umusaruro niyo mpamvu nigeze kubikubwira ndavuga ariko ubundi ubu nta connection yavutse uriya munsi na mugoroba nibwo hano ku isango niho igitekerezo cyaje cyatangiye yego twahuriye ari ahantu bategerereza turaganiraho gato ajya kuri radio nanjye nzamo hano gutyo tuvugana byihuse cyane ariko nyuma yaho umuntu mu manager dukorana niwe ukunda na Tom cyane nawe ndamubaza se Tom bite umuntu yakorana nawe ate aravuga ati icyo ni igitekerezo cyiza kabisa musaba nimero za Tom arazima nuko rero Tom uza kumuhamagara nsanga nurusoraga wabyukaga ndabyibuka kabisa duhagaze ahantu hano ambwira turi hano umuntu ndamuzi mwakora na gato ndabyibuka kabisa ntabwo dukoresha abantu yaje kumbwira ko yaranzi mbere kera nk'uko nababwiye tukiri abakobwa indirimbo ya Sinorita yego hakazamo ibibazo by'abandi bahanzi sinzi impamvu abahanzi bakunda gutwara indirimbo z'abasimbizi ariko twiririmbire cyane kuri Karame Rwanda nuko rero Karame Rwanda yaje guhura turaganira yose yanditswe nawe cyangwa nawe ufite bimwe twarafatanije agira ibitero bye nanjye partie nanjye imbere yanjye ubwo tunisegure ku bantu twararikiye kuza kubona cyose na Tom Close kubwo impamvu zindi wenda zitari ngombwa gushyira mu itangazamakuru Tom Close yahuye nazo ariko n'ikindi gihe n'ubundi asanzwe zasanzwe abana natwe twigire kuri Karame Rwanda twumve rero ukuntu wabazaga Tom Close n'ibigihugu uko bimeze turirimbireho asigaye tuyiganireho gato y'ubundi natinze cyane mu magambo Karame Rwanda nyine ni igitekerezo twagize kugira ngo dukomeze dukundishe abanyarwanda igihugu cyabo turabizi ko bagikunda cyane ariko dushishikariza cyane cyane abanyarwanda bari hanze bari mu mahanga tubasaba yuko basura u Rwanda kurushaho mbese bakanataha bakarukorera bagatanga umusanzu wabo Mbabwiye Tom nshuti yanjye nziza naraye ndose naraye ndose u Rwanda rwacu shenge
hamagara kandi inzozi ngize ni mambo ndazikabya ndi cyusa cy'ingenzi nibera mu mahanga undi rambaze ese ni koko rufite ituze rwaba rufite amahoro n'umutekano ese rwuje amajyambere ko ndukumbuye rwaba rumbuye ko ndushaka rwuranshaka ko ndukunda rwuranunda ndaje ndutura amaboko yanjye bityo ndumusanzu wanjye karame baranda ngo bidugeretse gahoranishana uranimana mugeriza watubarutse karame karame rwanda karame karame rwanda karame karame rwanda karame karame rwanda tubine karame rwanda ngo biduhetse gahoranisha uranimana murage nizo watwibarutse karame karame rwanda karame karame rwanda karame karame rwanda karame karame rwanda karame rwanda imwe mu ndirimbo nziza cyane kabisa feedback imeze gute ko atari iminsi myinshi ndirimbo igiye hanze feedback ndabona birimo biragenda neza hari abantu benshi baduhamagara batwandikira batubwira ko twakoze igikorwa cyiza igikorwa cyiza cy'ingirakamaro ko twakomerezaho ni uruhe rugero rwiza ubona rw'umwana muto urimo urazamuka mu muziki nyarwanda nawe ubwawe ushobora kuvuga ngo uyu mwana mbashe kuba namanajinga namumanajinga urugero rwiza natanga cyangwa advice natanga ku mwana ukizamuka mu kuririmba ni uko ikintu cya mbere yaheraho ni ugukunda igihugu burya hari ibintu tujya dufata abanyarwanda for granted for granted ni ukuvuga turabifata nk'aho ari ko byakagombye kumera ntitwibuke ko kugira ngo tugere ku byo twagezeho uyu munsi hari abantu benshi cyane babiharaniye babirwaniye baranabipfira ntitwibuke ko uyu munsi iyo tubonye umupolisi uri hariya mu kazi ke arimo arakubitwa n'izuba aturinda cyangwa ingabo zacu zijya hirya no hino bazikunda kubera disipuline n'akazi keza zikora twe tukumva nyine ko hari niko bigomba kujya ariko buriya ni ikintu gikomeye cyane icyo nshatse kuvuga rero abana nicyo kintu cya mbere bari bakwiye kugira gukunda igihugu cyane cyane hanyuma bakagerageza no kugikorera tugiye mu ndirimbo cyangwa muri gakondo n'izindi bakibuka ko ikintu cya mbere kigomba kuza mu bitekerezo byabo no mu byo bakora byose ari igihugu icyo kintu ni ikintu cyiza cyane ntago ariko abantu bose bagomba kubitekereza ni njye wenda ndikunze ariko njye niyo advice na studio rero byo byifashe gute nawe noneho production urimo urakora muri production gusa byo bihagaze bite studio bimeze neza yego ni studio yawe noneho yawe ku giti cyawe yitwa Don't Max. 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 Don't Max.
Nice. Tujye ku butumwa bwawe nk'umuhanzi ku ndirimbo yawe nshya Karame Rwanda ndetse n'abandi bakomeza kuza kuyireba mu kanya no tuyisigemo natwe dusoze kugira ngo iminota itaza kuza kudufata. Yes. Nongere mbashimire ko mwadutumiye muri iki kiganiro ubutumwa mfitiye abanyarwanda muri rusange baba mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda nuko dufite ibintu byinshi tubafitiye ibikorwa byinshi biri imbere bigiye kuza tubasaba yuko munadushyigikira mukomeza kudushyigikira Karame Rwanda mushobora kuyisanga ahantu hose mushobora kujya kuri ntuza YouTube mukajya kuri channel icyusa cy'ingenzi yego mushobora kuyisanga kuri Twitter Instagram na Facebook icyusa cy'ingenzi murayihasanga muyikunde muyikundwa kaze munayibyine muyiririmbe muyikundishe n'abantu benshi cyane okay. Yeah. So kadadari kadusoreza aha ngaha dushimire.